By'ubugoryi ntabwo mba mbikunda. Buri gihe uhora umenyera, kandi urabizi ndi mukuru wawe, ntabwo ngana nawe. Umunwa wawe urinde, man. Ariko se ubundi yagiye amenya ko akinyara ku buriri, man? Apostle, we have this. Ibyo ngibyo, umuntu w'umusore arifata akanyara ku buriri. Ubu se kiriya kirago utagiye kucyane kuko twagiye kuba kitwangiza. Ubwo rero, man, ntunyinishe, sibyo? Uri grand frère rwose, ndakubaha, sibyo? Njyewe, man, utaza ngewe no kuzanamo nyine ibintu bya do, urumva? Njyewe, mwana, niba wananyweye n'ibifege byawe, urumva, ujya ugenda ubinywere, man, urumva? Rero mbakize, bavandimwe, kumva ngiye gusa ibintu uno mutipe ari kuvuga, ngiye namushyigikira. Cyakoze mu mudugudu hose manywa nyara ku buriri, manywa nyara ku buriri. Niba udashoboye kwihana ngo ureke kunyara ku Wowe buriri, uzabaze Mandela, ejo bundi yadusanze mu byanda turi gupfa. Asura nk'imyaka yawe ntikwemerera byibuze no kwiha akabanga. Ibyo mba nkubwira Ariko ko man, muvandi. sibyo? Niba muba mwanagiye mugasangira ibyo bitaba byanyu n'ibyo, urumva, ngewe ntimukaza muza kumajyaho, man, urumva? Ngewe, urumva, mba ndi muri swing zanjye, mba ndi mu bintu byanjye, Manywa, tujye sibyo? twumvikana, tujye tuganira, tuvugane ukuri. Nimba wumva yuko umaze kubyinjiza agatuza, urumva, ntabwo ufite agatuza kanini ukunze wahangana pe. Nimba utisubiyeho, mande uyu mujambo ari inshuti yawe ni umuhano. Ariko se ubundi Manu G, umva Manu G, ubundi we wamugira inama ya nyuma akavana ibintu by'ubugoryi hano. Sasa manywa, reka nze nkubwire. Apostle, we have this. Ntibikomeye kuruta nawe, ariko bagiye bakizuma. Sibyo mba mubwira ko Wowe. Njye nk'abatwitana baba baza baba bamenyera ntitujyanye ubu. Ikibazo ntabwo wumva ikibazo, ugira umutwe muremure. Ahangaha muri ikibazo ni Anisha ntamenye. Niyo ntambara. Gusa urumva ibyo bintu bisekeje. Jesus! Jesus! Jesus!